ibigendo bifi nkawe zihaza batazihinga mukomere cyane ndabaramukije no mukunzi wanyu mako ndaje kwa ngo tuganire muri aka kanya kubera ko hari byinshi cyane rero bitambutse muri iminsi hari byinshi cyane biri gukoreka muri iminsi hari byinshi cyane dushobora kwibazaho ariko kandi iki gihugu cy'u Rwanda kizubakwa nyine nabi Imana yahayo umutima wo kwemera gusaranganya kuko ibibazo by'iwacu byose bigaragaza neza ko biterwa n'abantu batemera ko kuba igihugu ari gitoya kikaba nta mutungo kamere gifite dushobora gushaka uburyo tubana muri kiriya gihugu twaba tuba mu mahanga cyangwa tuba mu imbere mu gihugu ariko tukabaho kandi tukanatungana bigashoboka ariko rero inyaryenge zita zishakira mu mazuru zigashakira mu mpande z'igihugu kugira ngo zikumire bamwe mu bushobozi bwo bw'ibitekerezo no mu bushobozi bw'imibereho ibyo rero nibyo ubona ko politike yacu yabishingiyeho ariko iyo politike ntigikora kubera ko abantu bose muri ibi bihe baracanye ku maso barakomeye barareba ibintu byerekeza ntabwo ya myaka rero siyo y'ubu ngubu aka kanya rero ntabwo ngiye gutinda kubera ko ni byinshi ishobora kuvuga ariko hari ikintu nshaka kuvugaho cy'inkoni Boris ari gukubitwa n'imbaraga atazi imbaraga ziri gukubita Boris Johnson ntabwo azaho zituruka Boris Johnson ni umuntu yirengagije ni umuntu w'umunyabwenge ntugire ngo yashoboraga kuba Premier Minister mu Bwongereza ari umuswa ariko rero iyo izo mbaraga zikugezeho zikuhindura zero uhinduka ikintu cy'ikigugu uhinduka ikintu cyazezeta kiraho ngaho ukibaza nayo biri kukubaho uko biri kugenda Boris Johnson rero hari ibintu bikomeye cyane byashinganywe yakozeho gufata impunzi zahungiye mu Bwongereza ntabwo zari zihunze amasasu gusa hari n'izari zihunze ubutegetsi bubi hari zari zihunze imibereho mibi hari zari zihunze agacinyizo n'ibindi zigera mu Bwongereza rero kwa ngo ziyungunganye zuba ku buzima bwazo arangije ati ahubwo jewe naboneye ahantu ngomba kubatwara n'abantu babasuma tuza gukorana nk'abahamahera ubundi tugapasuramo kabiri ubundi bakemera kubafata bakabashyira mu mahoteli ubundi mukabaho uko nguko nta kindi muzimarira basi nta kundi ngomba kubagira ibicuruzwa icyo kintu rero cya mbere cyababaje uhoraho cyangwa se imana y'amako z'imbaraga z'abakurambere barababaye rero Boris Johnson akomeza kuvunira ibiti mu matwi ndetse ngira ngo no mu muhogo no mu maso nabone Boris Johnson rero yigira karakajya he ariko urabona neza ko inkoni akubitwa ntazi aho zituruka n'inkoni zituruka ku nkomezi zuhoraho ubwo rero Boris Johnson abamwegereye muze kumwaterega inkoni uri gukubitwa ntandi ziri kuva izindi inkoni Boris Johnson rero yakubiswe kandi ntamenye impamvu yakubiswe izo nkoni n'ukubera ko Boris Johnson yigize umuntu atagomba kumva ko abantu b'inzira karengane bari mu Rwanda bagomba kurenganurwa ahubwo akomeza gusimbiza asimbiza nk'usimbiza kana FPR amakosa gakora kwica abantu uburenganzira bwa kiremwa muntu kunyuruza abantu gushimuta abantu kubwa Boris Johnson byabayeho ari byinshi cyane akomeza gufunga amaso rero ngo bari mu yandi madiru yabo ntumbaze Boris Johnson rero ntiyamenya ko amarira y'imfungwa amarira y'imfubyi abagore bashimutirwa abagabo abana bicirwa ababyeyi bagasigara ari imfubyi ni benshi cyane abamenyesha makuru abanye politike bigenga abo bose bashiriye mu mwobo bashiriye mu kagozi abenshi turabazi ba Jay Polly n'abandi bagiye bicwa bakizito barishwe aho hari ku ntwaro ya Boris Johnson uko FPR ikomeza kwica abana b'u Rwanda Boris Johnson agasimbiza nk'usimbiza kana kavutse jo ubwo rero izo nkoni ari gukubitwa ntagire ngo hari ahandi zaturutse ni yamarira ya karasira yemabure mu mwobo ahakubitwa ndetse ahubwo agacunaguzwa ni yamarira ya Chum Hassan Diedone ahakubitwa buri munsi mbere bakongeza inkoni mu bisebe ni yamarira ya Idamange akorerwa icarubozo na Maria yabo banyesi na Maria yabo babarafinda baterwa inshinge z'uburozi Boris Johnson ahubwo agakomeza gufata amafaranga asohora ahereza abagome bagizi ba nabi ngo nibakomeze ibibereho ngizo rero nkoni Boris Johnson
ariko kubitwa atazi aho zaturutse ngayo yamarira rero ibyo akora ni benshi cyane baboreye mu hariya ngabo bantuze ba wawundi agomba igihugu kiryoshya ngo ngwampere igihugu kiryoshya ubwo baramujyana mu munyororo ubabaje Hakuzimana Rashid ingabo rero babandi ba Dr. Christopher n'abandi benshi cyane murantunga kuko ntabwo ari ibintu nkunda kuba nasubiramo aya mazina ariko harije bitunanira tukabivuga ariko si byiza kubera ko abafungiyemo ni benshi cyane abaguyemo ni benshi cyane iyo tugiye kuvuga amazina rero byose biba byunyutse kuko usanga wirengagije umwe ukavuga uwundi si byiza rero ariko murambabarira ngize umuntu ni Boris Johnson rero ari gukubitwa muri iyi minsi ndetse naho babandi bamutoye bari bahagaze ku ruhande rwiwe baza gusanga aza gusanga asigaye wenyine nawe akavuga ati oya nanjye ndeguye iyi mvura y'abantu reka isinzi y'abenegihugu ntabwo abenegihugu bakwita ubushye bwo kwitambitsa imbere buhagurukiye rimwe kubera wowe ati nta muntu yigeze atsinda ubushye mwumve ibanga Boris Johnson yameneye abenegihugu b'abanyarwanda ati ubushye buhagurukiye rimwe ati nta muntu n'umwe ashobora kuburwanya ngo abutsinde Boris Johnson iryo bangararizi abanyarwanda ni batabizi ngaho rero iryo jambo kuba yarimenye akarivuga namenye rero ko icyahagurukije ubwo bushyo ni iki ni yamana yumva amarira y'abagowe yamana yumva amarira y'imiryango isigaye yifashe mapfubye kubera imbaraga yatije abicanye abandi nabo bati rero ati Boris Johnson yari umuntu mwiza ati yaradufashije ati twagiranye imishyikirano abo ndavuga babandi bamukurarinda gusa nta bwenge bukura ati ata amafaranga azaza ntiyumve neza ko hari abantu bari kunyonga bari kubuza ubuzima akumva ko isi yose izaba nk'uko FPL iyobowe ndababwiza ukuri ko namwe rero iyo nkoni n'ubundi ivuye kwa Boris Johnson n'ubundi namwe irabakoraho kubera ko byanze bikunze amabanga yose namara kujya hagaragara niho muzireba mwiseke hariho uwagize ati Boris Johnson ati arangije ubutegetsi bwiwe mu bitera soni gusa undi nawe yavuze ati nagenda akakanya nta byo kurindira ko ngo manda yiwe ngo uyu mwaka oya nagenda ahubwo n'abamukigikiye bumve ko bafite isoni bateye isoni ngira ngo abari kumuramyaga benshi cyane nabi Kigali ariko mbabwiza ukuri ko nta munsi n'umwe amarira nta munsi n'umwe amaraso azaseseka ngo ijyane nk'abasheshe amasobe siko bimeze ndababwiza ukuri rero ko ibyo bintu mu byumve mwabyemera murakomeza gukanga abantu murakomeza kwereka abantu ko mugomba kubica ariko siko biri nta nubwo ariko bizagenda byanze bikunze ukuri kuzatsinda ukuri kuzategeka isi nubwo ibyihebe n'abicanyi bakomeje kuba ari benshi cyane ibyo rero nkabangira ngo abazi Boris Johnson rwose mumubwira ati dore inkoni wakubiswe na marira y'abanyarwanda inkoni wakubiswe ni kuba warateye inkunga abicanyi kandi uziko abanyarwanda bari buri munsi nicyo cyonyine cyamuvaneho biriya bihano mugira atarabibona ntibishoboka hari rero akandi kantu nashatse kuvugaho kajyanye n'urubanza rwa Karasira ubwo yari ari mu rubanza we yagaragaje neza ko nta manza ari kuburana nawe bacamanza batemere kumuburanisha ko ari udupupe tuba twateretswe hariya kugira ngo tuze dukine isinema nk'iy'abacamanza ariko ko atari bo ko ahubwo harimo ibindi bintu biba bibavugiramo inyuma bimeze nk'imisinzi imwe biri aho inyuma bivuga ati urubanza uza kurucuku bitagenze uku ntiwibeshye Karasire Mable rero arareba arababwira ati jewe rero kubera ko nzi ko neza mwebwe nta bushobozi mufite sinabarenganya n'ababacungagereza kabone nabande abo bose nta bushobozi bafite ahubwo ubushobozi bufitwe nabo ngabo bibukuru ubwo rero mwebwe icyo nabibwirira ni kimwe nuko aho kugira ngo nkomeze mpfe nicwe urubozo nkomeze nicwe ncunaguzwa byatuma muntera ikamba mukantera umugozi undi mwamara kuntera umugozi mugakubita ubuhiri nyine mu mutwe bikarangira aho ngo nkomeze nicwa gutya mwibaze iyo umuntu arinze avuga amajambo nk'aya umuntu akaba yicaye hariya ngo ari kubyinira FPL hasa njye nkunda kuvuga baba hutu
ngo baza gukora FPR ngo bayoze ibyango ngo base ngo bafungurwe ibaze kuba ushaka koso afungurwa ariko ukaba ushaka kwica abandi uwoso ntabwo azabafunguwe nta nubwo ashobora kuzafungurwa kubera ko inzira mubishakamo siyo umuntu ashobora kugwa muri gereza ariko akaba afunguwe mu buzima bw'igihugu ndetse akabazwe none aba bantu bafashe ababyeyi babo kumbure bamwe bakoze ibyaha abandi ntabyo bakoze baragukinishije ngo jyahariya ngo uvuge ko ngo FPR ngo ari nziza ko nta muntu irenganya nawe uragiye aho ngaho ugiye kwicisha abandi bantu ngo nukugira ngo umubyeyi wawe afungurwe narababwiye ngo njyewe nubwo bafata imipanga cyangwa bagafata amapetroli n'amagrenade bakagira gute kurira narira nkababara bikarangira ariko ntabwo ushobora kugurana ubuzima bw'abanyarwanda kubera ko umubyeyi wawe ari mu y'abagabo ubundi barangiza bagafata abo bana b'abahutu bakababyinisha muzunga ngo nimuze mushinjure ngo nimuze muhangane n'abamako bavuga ibi biriya nta kundi nabagira sinzi imitekerereze ariko birababaje nyine biteye isoni nuko rero karasira muzi amateka ye ntabwo tuyasubiramo cyane ariko nubundi ahagaze ku ijambo karasira aravuga ko ibyo akorerwa byose ntiyakagombye kuba hari ahubwo ngo bakomeze kumwica nabi we aravuga ati nimunyice n'ubundi kuko ukuri kuzahora gutsinze kuri inkuru ya Karasira rero ikindi kintu kidasanzwe cyabonetse nuko babacamanza dora tuvuga n'ababunganizi abavuka baburanira abantu nuko uyu munsi Gashabana nawe yagaciye agaragaza impungenge ibintu uko byakomeje kujya bigenda burya uko twabonaga abantu batsindwa bagira gute byaterwaga nuko abari ababunganizi babo abo bavoka abo baloya babo bakorerwa icarubozo nabo ni ukuvuga ngo umuntu niba yemeye gufata idosiye ya cyuma agafata iya Karasira agafata n'iyundi n'undi abo bantu baciriwe umunyororo wo guherayo iyo uwemeye gufata iyo dosiye ubaburanira udashaka kubemeza utemeza umukiriya ngo nagire ngo niyemere ibyaha nawe ubwatoye uyu munsi rero Gashabana yavuze ati ahubwo barakanda ubugabo mbere bagomba kuturitsa yavuze mu mazina yabwo urumva ko umuntu w'umutama ahagereye hariya akemera kuvuga ko akorerwa icarubozo akibaza neza ko abakiriya bewe bagowe abo yunganira abo bagowe niba umuntu ugatera Gashabana ashobora gukorerwa icarubozo kuriya agacejeka umunsi wa mbere wa kabiri ariko bikaba bigeze avuga ati nangereka nunge mu rya Karasira mpagarare kukuri kuko gukomeza guhishira ababicanyi ntacyo byazamarira igihugu agatobora akabivuga murumva ko igihugu byanze bikunze kizabohoka mwibaze rero babandi byabitebo n'abandi bose ibigoryi nka bya Tomu byirirwa bihaguruka hariya ngo biri gusingiza ingoma y'abicanyi barakingira ikibaba ingoma y'abicanyi ikora ibintu nk'ibi ngibi mwibaze neza ejo aho gukera imanza z'abantu kuko tuzazica ndumva simbizi niba amategeko azahinduka ariko aba ngaba bo ndumva atari abantu bakagombye kuba mu bandi bantu kuko ntabwo ari abantu bateze guhinduka aba bantu muzabarebere igihano abazabakiriho muzabashakire igihano kuko byanze bikunze aba ngaba ntabwo ari abantu bo kuba muri sosiyete aba bategerezwa nyine kujyana na Boris bakajyana nawe kuko niwe wabashyigikiye ntabwo ari abantu bo guhagara muri sosiyete nyarwanda ngo hari ibyo bari kuvuga kuko nabicanye kandi biraboneka hanyuma rero ibya M23 mwabibonye neza ko baragira bati ati abo bagabo izo nkozi z'ibibi zigomba guhagarika vuba nta mananiza kandi zigasubira iyo zazananye undi nawe gasumuni nawe ati ndabisinyiye M23 wiringoma niba ari wiringoma nawe ati ese muratekereza ko tujya he twebwo turi abakongomani byanze bikunze rero uko byagenda kose wabanereye mu idosiye n'ubabeshye ko ari Kagame niba Kagame asigaye akora amadosiye asigaye akora imikino imeze kuriya simbizi ngira ngo byaba bigoranye kuko nta wundi yaba yabatanze uyasinye ko mugomba gusubira iyo mwazananye kandi aho mwazananye barababwiye ko bababonye uko mwambukaga mujya muri Congo muvuye mu Rwanda ubwo rero iyo M23 RDF
ntahandi haniteza gusubira atiza gusubira mu Rwanda ndetse ni Bugande kuko abungabo ntabwo nshobora kubatandukanya kuko iki gihe ntabwo ari bya bihe bya mbere abantu bazaga bagakora ibyo bashatse mu gica bene gihugu ngo bakongomani barakomeza ngo bavuze induru siko bimeze ubu akarere kose kagomba guhaguruka kakarwanya umubi kuko nta kindi kintu nta ndintwaro bafite kudukangisha kutwica ese bo ntibafite akajosi kabereyeho imbugita nibyo narindi kubaza niba bazi ko bafite amajosi nayo abereye imbugita bakabazi ko bafite imitwe ibereye amasoro nibagume hamwe rero isi ubu iri kuvyuka iri guhaguruka isi ya bwa bundi isi yo yubungubu murakoze rero mugira amahoro y'Imana mwari kumwe n'umukunzi wanyu mako tuzosubira bye.